reka twongere kubaha ikaze kandi tubifurize kugubwa neza mwese mukomeza kubana natwe umunsi ku wundi. Iyi ni Veritative, ni amakuru y'imikino abagezweho hano iwacu mu Rwanda mu nguni zigiye zitandukanye z'umupira w'amaguru. Umwanya uyu nguyu tujye kurebera hamwe amakuru agezweho hano iwacu mu Rwanda. Ekipe ya Rayon Sports yamaze gusohora abakinnyi batatu bagomba guturanyamo abakinnyi bitwaye neza mu kwezi, muri uku kwezi nyine nk'ibisanzwe mu kwezi kwa kane bitwaye neza rwose mbere yuko shampiyona y'umupira w'amaguru mu Rwanda irangira sezo ya 2023-2024. Abo bakinnyi ni abahe? Ese uhabwa amahirwe yo kuba yakwegukana iki gihembo ninde? Ese amatora kugeza amagingo aya ngaya ahagaze ate? Ninde uhabwa amahirwe tugendeye ku matora yagiye akorwa? N'abakinnyi batatu turi buze kugarukaho muri Rayon Sports y'abari n'abategarugori ndetse no muri Rayon Sports y'abagabo. Ni ibirori byo guhemba abakinnyi bizaba ku itariki ya 16 ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa gatanu 2024, bikaba bizabera kuri Dayenu Hotel hariya i Nyanza mu ntara y'Amajyepfo. Gutora rero bimeze bite? Gutora urajya ku mbuga nkoranyambaga za ekipe ya Rosport, wandikeho umukinnyi ushaka muri aba batatu babaye nomine mu bari n'abategarugori ndetse no mu bagabo, ubundi bize kugenda neza. Gusoza gutora bikaba bizarangira ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa gatanu umwaka 2024 ku isaha ya 6 zuzuye. Abarenga 116 ubwo twakuraga iyi nkuru nibo bari bamaze gutora abakinnyi babo bakunda. Abakinnyi tugiye kubarebera hamwe ndetse tubabwire uhabwa amahirwe bigendanye n'abamaze gutora. Turaza kuba tukubwira ngo bimeze bite, ariko nanone kandi tubafitiye andi makuru menshi cyane muri ekipe ya Rayon Sports. Turaza kuba tubabwira ngo bimeze bite, tuze kuba tubahereza ukuri kw'amakuru agezweho muri iyi ekipe yanyu ya Murera, Isaro ry'Inyanza, Igikaka, Igikanu cy'Imfizi, uko wayita kose. Reka duhite dutangira kuri aba bakinnyi. Ni abakinnyi batatu muri Rayon Sports y'abagabo, ni Iradukunda Pascal, Tuyisenge Arsene, Tuguma ndetse na Muhire Kevin. Abo ni bo bakinnyi bagomba kuzaturanywamo umukinnyi umwe witwaye neza muri mu kwezi kwa kane. Mu bari n'abategarugori abakinnyi bari nomine ni Francine ndetse na Andresen ndetse na Umuhoza, aba nibo bakinnyi bari nomine. Aha ngaha ni ubucabana rwose. Umukinnyi witwa Umuhoza bivugwa ko ariwe ushobora kuba yakwegukana iki gihembo rwose nta gihindutse. Reka dutekereze muri Rayon Sports y'abagabo abe ariho dutindaho, turaza kwifashisha amatora yakozwe biciye ku mbuga nkoranyambaga. Ubwo twakuraga iyi nkuru abarenga 116 nibo bari bamaze gutora. Reka twinjire mu matora sasa, ngiye kubasomera ibyo abakunzi bamurira bagiye bandika. Noneho tuhite tukubwira uhabwa amahirwe menshi yo kwegukana iki gihembo. Uwa mbere yavuze Pascal, undi yavuze ati Pascal Petit Messi, undi ati Pascal Petit Messi, undi Petit Messi, undi ati ni Pascal Petit Messi, undi ati ni Pascal, undi ati muyahe ka Pascal ni ukuri, undi yagize ati Petit Score ariwe Pascal, undi yagize ati ni Pascal, Pascal, Pascal Petit Messi, Pascal. Abenshi babonaga ko nyine bashyizeho Iradukunda Pascal mu bantu barenga 116 bari bamaze kugenda batora, bose hatavuyemo n'umwe bahurije kuri Iradukunda Pascal. Agerageje kuraranganya amaso mu bantu 116 byibuze abantu 98% bose bavugaga Petit Score Iradukunda Pascal. Undi wabonaga wagarutsweho cyane ni Muhire Kevin, ariko uwitwa Iradukunda Pascal abakunzi ba Rayon Sports bahagize batya bati iki gihembo rwose mukimuhereza, uyu mwana yitwaye neza cyane. Ubwo
nta gihindutse muzi ko amatora y'abakunzi ba Murera agira uruhare runini cyane muri aya matora yo gutanga ibi bikombe by'abakinnyi bitwaye neza mu kwezi kuba kwarasize ukwezi kuba gutambutse nta gihindutse uyu musore rwose Iradukunda Pascal niwe uraza kwegukana iki gihembo gusa umusore Tuyisenge Arsène yarakoze ari na Muhire Kevin yarakoze ariko nanone hagati ya Iradukunda Pascal ndetse na Tuyisenge Arsène hagombe havemo umwe wegukana igihembo cy'umukinnyi witwaye neza mu kwezi kwa kane aho benshi uwo bahurizaho n'uyu musore Pascal cyangwa se nyine Iradukunda Pascal Petit Score ni byinshi cyane biriho kugenda bivugwa ku mbuga nkoranyambaga muri iyi ekipe ya Rio Sport gusa Verite TV tugiye guhita twerekeza mu yandi makuru ari muri iyi ekipe umutoza Julien Mette ntabwo arerekeza mu Bufaransa aracyari mu Rwanda dore ko n'umugore we ubu ngubu ari hano mu gihugu cy'u Rwanda nta gihindutse rwose mu minsi mike yisigaye kugira ngo Rio Sport yerekeze mu mwiherero ukomeye cyane ugomba kubera hariya inyanza yuko rero ekipe ya Rio Sport ubuyobozi bw'iyi ekipe bugomba kugira ngo urucyo bukabanza kuba bwaganira n'umutoza Julien Mette andi makuru agira kuri Verite TV rwose arashyira Julien Mette ku ntebe yo gukomeza gutoza ekipe ya Rio Sport sezo itaha hari benshi bakomeje kugenda batubaza byinshi bigiye bitandukanye kuri ya nimero yacu ya WhatsApp batubaza ati se bimeze bite kigendanye na za miliyoni uruganda rwa Skol rwemereye Kipro Sport ubwo nyine ni amafaranga Rio Sport rwose yemereye n'uruganda rwa Skol rubabwira bati nitwe tuzabagurira aba bakenye bafite agaciro kari hagati ya miliyoni 125 numvise hari ababivuga ati abandi ni 150 abandi ngo ni 200 gusa makuru agira kuri Verite TV nubwo ayo mafaranga ataramenyekana umubare wa nyawo yuko ari hagati ya miliyoni 125 ndetse na miliyoni 150 ni gutyo bimeze aya mafaranga rero ibyayo reka rwose tubabwire amakuru dufite yuko ibigendanye n'aya mafaranga ekipe ya Rio Sport ntabwo izayahabwa mu ntoki ibyo nibyo Uwayezu Jean Fidèle yanze yarabyanze aravuga ati twebwe turajya tubona umukinnyi niturangiza tuze tubwire uruganda rwa Skol ko twabonye umukinnyi wo kugura aya nayo uruganda rwa Skol ruhite rumusinyira sheke abari ujya kuyabikuza ngati ibyo byo kuvuga ngo amafaranga ave muri Skol aze muri Rio Sport ati byo ngibyo ntabyo dushaka ati twebwe nta faranga dushaka hato ritaba ryanyura mu zindi nzira ati ekipe Rosporo ni ati ni ekipe ikeneye amafaranga ugasanga ibyo twiyemeje ntibikozwe cyangwa se umuterankunga mukuru akagira ngo hari izindi nzira bagiye gucamo reka uwo mukinnyi ajyaza uruganda rwa Skol rutari umusinyira sheke ajye kubikuza amafaranga akava kuri konti direct uruganda rwa Skol ahita ajya kuri konti y'umukinnyi aho kuva kuri konti ya Skol ajya muri Rio Sport akava muri Rio Sport ajya ku mukinnyi ari naho benshi bagiraga icyo bakura muri ekipe Rio Sport bimwe bita injyawuro babuze uko bajya babikuramo bagatangira kurwanya ubuyobozi buriho muri ekipe ya Rio Sport munatangire munamenye imva n'imvano y'umwuka mubi y'ubwumvikane buke buri muri ekipe ya Rio Sport naho ngaho bituruka ababonaga injyawuro muri ekipe Rio Sport ntibakiyibona bigendanye n'uburyo bw'imikorere busa n'ubuciye mu mucyo Perezida Uwayezu Jean Fidèle yagerageje kubaka yagerageje kuzana muri ekipe ya Rio Sport so gutyo bimeze iyi ni Verite TV ukomeze mbwira ibihe byiza turabashimiye cyane Astra Vista.